Nimuze twicare mu kirambi, mu kirambi ni heza. Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu kirambi ni heza. Mukirambi.com, Mukirambi TV 1. Hanyuma ndi kumwe n'umuturage cyangwa se umwungeri w'inka, inka ze zarashwe na drone y'igisirikare cya Congo. Ni umuturage w'Irundu, tumusanze aho ari aragiye, turashaka kumubaza uko byagenze. Muzehe, muraho neza? Muraho nshuti yanjye. Watubwiye amazina? Nitwa Rugamba Hagabimana Kabuye. Tubwire inkuru yaha inka zawe zarashwe gute, tunabaza kugweza pole. Twaratashe rero, twabanje guhunga ariko tugeze aho turataha, dusubira mu ngo turaragira. Twari turagiye hejuru y'irango ritugabanya na Basinga yo hejuru yo kwa Yoroko. Donc ni kuwa Karinga abamenyereye kuvuga gutyo. Ngo habaye hari nk'amasaha 10 dushaka guhindura. Za nimugoroba? Za nimugoroba. Drone irahadusanga, tubwira abana bari bahari ngo biyeke, bariyeka nyine kuko ariko byari bimeze, ariko ntibyakunda. Iratera ibomba rya mbere, duhita dushora inka tumuhuje duhindure kuko ariko byari bibonetse, kuko ntitwari tuzi ko yorasa inka. Kuva ije yari itaratangira kurasa inka. Tuzamutse nyine dushoreye duhinduye durasa inka. Yarashe inka zingahe? Yarasa inka zanje zirindwi. Zose zirapfa? Hapfuye inka zibiri. Hapfuye inka zibiri. Imwe Izindi? yahise igwaho ikigondo, iyindi icika amagufwa, babushe nibo bari baje kuyibaga. Ubu mwamuraga inka nyinshi? Twari turaga inka. Yarashe se hagati cyangwa yarashe nk'iziri zari imbere? Oya, yarashe hagati. Ariko si irya mbere ngo drone irasa inka hari iwanyu? Oya, habe no nyuma yabwo imaze kurasa gatatu. Irasa inka se? Irasa izindi nka. Z'abandi baturanye? Z'abandi. Wamenya se? Ntubamenye. Ni bande? Yarashe ejo bundi, yarashe inka zo kwa Isake mwene Rusheba. Irasa inka zitandatu. Zirapfa nazo? Hapfuyemo zitatu. Ejo yaraye irashe inka z'abadahurwa zo kwa Babutoto. Zirapfa nazo? Zirakomereka. Urumva sindamenya uko bimeze. Yongeye kurasa inka z'abanyabyinshi zabasenga niba baramubanje. Zirakomereka. Nk'umuturage cyangwa se nk'umwungeri w'inka. Ndetse na mbere yabwo yarashe inka z'abasama z'abasingaye. Zasingaye. Hanyuma iyo ubona biriya bikorwa bimeze kuriya, nk'umwungeri niko ubivuga, nk'umuturage w'akarere ka Minembwe, leta ya Kongo ikomeza kurasira inka, ikomeza kurasira amatungo. Twe twari tuzi ko leta ari leta, twibwira ko leta irwana n'indi leta ujenda yotsinda ikazogira icimara, ariko twasanze ari ubuhemu butagifite iherezo, kuko ivyo ihayikora ni ivyerekana ni nka jenoside niko twavuga. Irasha abantu, ikarasa amatungo, n'ubu tuvuganira ikirarasa. Aho ni iwacu, ndagira ngo murabyumva, n'ubu tuvugana kirarasa. Igeze kubwo kurasa amatungo, ikarasa abana, ikarasa ababyeyi. Ndagira ngo ejo mwumvishe ko yarashe umubyeyi mu bidego. Urumva twe tukabona kuko leta ya Kongo nta kindi ishaka, yari ikeneye kutumaraho. Yagendeye kubamaraho. Izo nka se zari imbyeyi? Izo nka izitanu zakanywaga zanje. Izibiri nizo yari imfizi n'impugazi. Nuko mukomeze mwihangane, nta kundi. Turihanganye hamwe n'abaturage ba Minembwe, twese turihanganye kuko ni icago tugifite, ariko tukaba twosaba nimba byokunda amahanga abyumva akamenya ko turengana. Kumurengana. Kandi ngo kurasa no mu mazu, guseka ikubita inzu y'umuturage hari iwanyu ho ngo yahagize muhira. Iwacu n'ejo bundi niyinga yakubise ku nzu zibiri, yasatuye inzu ya muzehe Rwaju, yasatuye inzu yo kwa Maremu Muhimuzi. Amabomba abiri yarayateye imbere y'inzu, mu muryango w'inzu abana barimo. Nuko mukomeze mwihangane, nta kundi.